Yemwe, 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 maze yateke nakubonye, nakubonye igihe ntikukura ko nakubonye, ko naguteye imboni, turabonana washanowe. Nikoye none aho wakiranaga n'abasore bo ku kabari ko ku Gashushu, none wagurumanya urasomana n'abasore ng'ibyana by'inyoni na nyina. Emwe, yemwe, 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 ababyeyi twagira ibyago, twagira ibyago, mwuka byaramo. Amarere make muzehe, gusa hari icyo abaye. Ukomeje kuvuga singutema ngo nguhorahoze n'umupanga wanjye. Ntacyo abaye, kandi niyo yakiba nakwemera nkamutwara. Nikoye. Udukureho induru. Ugize ukuntu wandereye mu rugo uza guhindanganya umwana wanje, none ukomeje kwiha agasa wanje igowe. Ariko muzehe. Ubwo rero wateze ingofero ng'amasunzu yambwira arenga, ufata umuhanda uza kunyangirira ikibondo wa nyangabiramawe. Mbese n'ibiki n'ibiki ko ruva muvuga cyane? N'ibiki n'ibiki n'ibiki? Reka, reka wa mwana we, reka ibyo mbonye aha ni agahomamunwa. Ubonye ibiki? Reka kibazo nanyana mu kiraro maze nze tubonane n'icyo gisambo. Ariko musenze nukawe ninde? Bwana cica make, ntabwo ndi umujura. Yemwe bahungu, yemwe bahungu, ko ababyeyi dupfusha duhagaritse za byeri bambwiye ko mazi yateke zifatiwe umwenda ntazo mwanyoye, ziriko zirabirira muri kino gikapu kandi zizarikwa amafaranga. Wazimye se muzehe? Kanywe basi wa mukobwa we, ndabizi ubwo ni nyoko wazigutumye, dore ko imbabazi ze zizamubamba ku giti nka Yezu. Cyakora murabajye mwifashe, ndazo ndeze kwishura. Ye baba we, ntibishoboka rwose, burya ni Haruna waje guteza induru muri uru rugo. Induru ugize burya niba ntukaga. Rwose ntabwo nari nzi ko rwose, mumbabarire papa. Haruna ndamuzi, ni inshuti yanjye. Uyu musore akora muri minisiteri, akaba n'amana y'ibitego mu mupira. Kabona niyo yaba Imana yeze, nta burenganzira nawe afite bwo kuza kundira umwana umutima mugundira ihano kumukorakora kandi ataramukoye. Ariko se ubundi ikibi bakoreye ni ikihe, ko mwamenyereye guca ibikuba nk'aho hari inkuba yakubise hano, ko muri interarubwa gusa? Ziba ziba wantuma wenda kumara umuyaga urusasi rwameze hejuru ubwongo bwacuramye wagacurama we. Ubwo shaka kwigira nawe wandera amazenga we, dore ko abakobwa b'ubu mugiye kuzananirana. Ndabona umutima wawe urabaye intomvu wa ntumva we, ndabona bagenzi we. Ariko hano ko ndeba huzuye amayoga y'amoko menshi ra. Agahinda ndikica. Mwe ndetse nkaba mbona amenekera ubusa. Ryoherwa sha. Maze teke yaba yasabwe nimwatumira umuryango wose ngo uze usome kuri izi nzoga. Yewe, asabwa iki ko hasabwe Musabwa Soni na Singiye Musoni wa Musonera bene maso bakanyurwa n'ibirori byabo. Niba Musabwa Soni yarasabwe se agasabanya imiryango, si ubumanzi bundi bamucaga kundusha, ahubwo nuko mwubashye uwamukunze ntimumukangaranye nk'ibyo munkorera ubu. Wewe ukwirirwa uvuga menshi utungana n'umusaza wasinze urwagwa. Haruna nta kiba Kigali Nyamirambo, maze umusaza na musaza we bazakwirongoye nibashaka bakuzirika ku mweko bakenyeze imbutura zabo bagutemberane ngo hatagira undi ukuvugisha. Ariko wa mugabo wowe ufite imvugo yuzuyemo agasura ntambara, umenya ubirana bwawe uteye ingeke, ariko ntibitangaje urabusa. Kandi wa muzehe we komeje kunyiteraho nakwesura giwe none atewe urwo ruhare rumeze. Ugize ngo iki? Ugize ngo wanyesa, ngo wanyesa mu rugo rwanjye. Reka ndebe rya cumu ryanjye rugarika ingogo ndamutera amaramu ya bana. Papa, mundeke, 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 ndasana yabana umuntu. Ntabwo tikuri kofe maze kare. Bana banyise ndapfuye nabi. Ndagiye, ndagiye, ariko ningaruka ndamusanga mu rugo rwanjye, ndamwica, ndamwica wenda nibasaka banyishe aramenye simusange mu rugo rwanjye ngarutse. Musenzi gusa. Erega Haruna ibyo ntibikora akazi, umusaza niko tumutunze, asanzwe adakunda bamuvugiramo, kandi buriya yanagasomye, niyo mpamvu yarunguriwe nkoreye karungu. Oya ni umusenzi umusaza si. Niko se Haru? Ndakumva. Ka kazi nakwisabiye ubushize waje mu biro kuri komine hakurya hariya warakambone ko isuka igiye kumitana, kandi nubwo mpinga bwose mfite ingorane zo kubona agasabune kuko isambu yacu itera neza. Saza akagushakiye ndabona azi kwishaririza atambutse ibigambo by'imishari gusa. Nta kubona kandi amafaranga 20,000 yo gutangwa bitugu kwaho uzaze nkugeragereza. Nibyo nta kindi. Azayakura he se ubukene ko bwinshi, nubwo butamubuza kujya gushyushya intebe mu kabari. Ibyo ni ibyanyu rwose, ibyo ntabwo bindeba. Ariko se Haru, kuko nta bucuti bukora i Kigali ngo byose bisigaye bishingiye ku bucuruzi, byose byabaye impangu pe. Hewe reka negende, niba ukeneye akazi nzaba mbona yazana nta kindi. Kuhagurutse se uratashye? Ndatashye. Uratashye? Ndatashye. Nguherekeze se? Oya, maze yatekera amperekeza, maze yate ndatashye. Reka nze nguherekeze nkugeze ku modoka. None se inshuti ko atari jye akaba ari ababyeyi babiteye cyangwa ngire. Ariko rero nagira ngo ugire inama nziza. Nkubu tubiciyemo nka kwitwara Kigali tukibana hari icyo byatwara. We none se kutansubiza ubundi se aragutema dore abaye igikoko. Ariko se ariko iki? None se imyenda yanjye ko nayo nazanye? Imyenda ntabwo ari yibura, nzakugurira indi. Hari ikibazo yenda yewe ngira mu modoka. Haruna hava siga kudutwarira umwana. Kinga yewe. Haruna kinga. Hava siga Haruna. Haruna hava siga kudutwarira umwana. Maze siga kudutwarira umwana. Eh baba we. Haruna dutwarira umwana. Eh baba we. Haruna yanjye maze ateke muri ya modoka yamutwaye Kigali. Ngo wa mukobwa wagiye Kigali? Neza aramutwaye nona. Cya gikoko kiramutwaye. Yo. Umwana wanjye baramwibye izuba riva koko. Dore nga bariya bararenze. Ubu se tubigire dute? Oh, ye baba we. Tuze kubimenyesha abategetsi se? Ubu se rwose ndabigira ndi mwuka byaramwe. Yo. Agahinda k'ababyeyi mwuka byaramwe tuzabigira dute? Abana buba abana buba. Apu wigira ubwoba. Haruna akunda amazi ateke buriya azamutunga batunganirwe. Aha, azamutunga batunganirwe koko? Kiriya kirara si cyo kumwandarika gusa mwana. Oya buriya ndabiruzi. Azamutunga batunganirwe. Simbyizeye. Ahubwo nshakira amafaranga nzamushyira azanshakira akazi mu mujyi Kigali. Bagushakira akazi mu mujyi? Anshakira akazi. Akazi mu mujyi? Niko ye. Yabinyemereye. Usohotse yahe mashuri azaguhesha akazi mu mujyi? Uzi uwuhe mwuga uretse wo guhinga? Kandi ko mu mujyi badahinga batunzwe no guhaha. Mwana wanjye, uraburebura umusore. Kandi utanga umusoro nubwo usora ari inzu uguhaye bwose. Ibyo nibyo ntashaka rero. Aha. Kunsora uko ngana uko. Mwana wanjye, shisha umutima hamwe. Nzagusabira kandi ngukwerera umukobwa uzifuza wese. Gusa apfa kuba akunda imirimo nganyoko. Kuko inyana n'inyandagazi zitanja mu mutwe. Ibyo mbwiye byose ntabwo mbyumva kuko bidahwise namba. Umva mwana wanjye, uti kuki? Icya mbere urambuza kujya i Kigali ngo nta mashuri nize. Kandi nzi ko benshi bahakiriye batazi no kwandika izina ryabo. Abacuruzi baho bakomeye. Wambwira kaminuza bizemo? Ndabanganye Imana n'umwana w'umunyarwanda mwana wanje. Icya kabiri uravuga ko ndi umusore ariko nkaba ntashobora kwibonera umusoro. Ibyo biteye isoni cyane. Kuko nikunda no kubansorera. Ubaye iki? None ngo urashaka kunsabira umugeni ntabigusabye. Uko kunyubakira ugamije no gushaka kunyikiza. Maze ukazanterera mu nzu n'umwana w'abandi ntagira kivurira. Ngasigara ndikivuruvundi ndwanira mu ivu n'umugore bivunde twavumbitse mu ziko. Yambaye isuka rusatira. None se ubwo wibwirwa ko nzakomeza kukwishingira kandi naramaze kukubakira? Hazaba hasigaye aho kwigwanaho. Kuko nanze nigwanyeho ngabarera ngabakuza. Noneho rero ndeka kwishakira ikizambeshaho. Ndabona ubuzima bwanjye mu gihe kiri imbere buzaba buteye ubwoba, maze nkishisha nk'umuntu urwaye umushwizi. Urubyiruko rw'ubu mwuka byara. Nimutanshakira isambu vuba. Se tuzabigira. Ngo nzarongore nyifite. Nzabatorokana igira i Kigali gushaka akazi. Iyo sambu sinabonetse nyugura mwana wanjye, nda amafaranga nifitiye. Ndabizure yafite. Ibyo urabizi nta naho nguhisha. None ushaka kuza kubera ingarama i Kigali? Ntuzanyitakane narakugiriye inama za kibyeyi ukagaramba. Amafaranga urafite ndabizi. Ugomba kumboneramo isambu yo guhinga no koreramo kijyambere nkuko bahora babitubwira. Ariko nyafite he mwana wanje koko? Ibyo kumbwira ngo urashaka kunsabira utazabona aho uzantuza, ntabwo nzabikwemerera na gato. Reka ndetse nkubwire aho amafaranga uzayakura. Hehe se nzayakura he? Ntinya nimwe muri zere ebyiri nirindagiye. Zakariya wambaye nyarayigaswe. Ngwiki. Ejo nzayigende mu giterane uzarebe ko ntazakuramo amafaranga arenga 10,000. Oya, rusikuye. Ubwo urakonze nguranyo y'ingwano ya musabwa so niko ngo nguha amafaranga yo kujya gutekereza Kigali ngo urashaka akazi kandi nta n'ubushobozi ufite. Oya, ikuremo icyo gitekerezo kuko cyagukoraho. Yanya nayo umusenguzi. Umva mbese uko cyabaye. Cyo ndekereza kuza gukwerera nukomeza kumbera umwana witonda kandi wubaha. Nta nkwano yawe nkere afite isambu ihagije ngo izantunge n'abandi. Uzayihabwa nande se ushaka kuzarindagira ukabwira koko? Nta nindi urushaka guhora ntera mu rugo rwawe ngo usaba amafaranga ngo nikenure. Kandi afite amaboko n'ubwenge. Wizeye. Muri iyi minsi nzajya kuhashakisha ingufu i Kigali. Nibishaka nzabiziri. Nanone ntaho narindi. Sinshaka guhora n'amaboko nk'uruhinja ruri mu byahi kandi. Mwe mwababyeyi mwe mwogahekamo. Yemwe abana bubu mwababyeyi emwe tuzabagire dute koko? Abana bubiki. Ubwo ndabona nawe ukumbuye kuza kurubunga kandi ndanitse ubunza kwa gicucu. Dore ko wabaroza atakarabye. Yemwe genda shaka gukora mfite amaboko. Umuntu yabatema akabakuraho. Ubwo ugiye gukurikira mushiki wawe mazi yateke. Maze mugende babamarire kucumu mwabi cucumwe. Yica umuco nyarwanda. Yemwe mwoka byaramwe. Ese gushaka akazi no kwica umuco? N'ibindi biteye agahinda. Muramenye. Harya nongere nkubaze. Murananiye. Ngo ntuze mu mafaranga ngo nzashyira hano nazashakira akazi i Kigali. Niba nayo kuja gupfusha ubusa. Ndayo uteze wa mutesi we. Ndayo. Ngo ndatete uko ngana uku. Uretse no guteta none uhoraho kandi n'igihe cyaragushiranye. Wa gicucu. Koko uvuga ibyo papa. Koko uvuga ibyo koko. Ndabivuze. Ikibyimbya kimeneke. Ndabivuze. Nutiyumvishe vuba ko ugomba kunshakira ayo mafaranga ngusaba. Umwuka byarama. Utabikora bizikora. Si n'abandi babwiye kimwe nanje. Nibishaka bizikore wa Gikenya we. N'ubundi nagushije isano igihe ngo byaruka vukana amenyo. Ariko enda yewe nimureke ibyo muri moto igihe muba mwatonganiye. Enda nimunyiturire iki kibindi cy'amazi kinshengo. Tebuka rupaca dore nashengutse. Jose ryanegekaye rwose. Se ndarenda gushenguka intya. Mbese wa mwasama ngo ni mazi yateke ari hehe? Ariya ngo ajye gucana mu ziko duteke ko ndeba umunsi uciye ikibo. Ego ko uracyavuga amazi yateke. Nizeye ko wa mugabo w'i Kigali yatashye kandi. Yatashye. Yemwe. Nagize abakwe benshi. Ariko uriya wazandira abana ndakubwiza ukuri. Erega amazi yateke Haruna yamutwaye i Kigali. Ukize ngo iki? Haruna yamutwaye. Nimundebere rero. Yamuteye igipande cyo mu batekamutwe bahuda. Byo ni ibiki se kandi? Mu rubyiruko rw'ubu rwakora ibibi. Yamujyanye rero. Rwakora ibibi rwakora. Wabyaye yarabyaye. Abyaye twapfusha duhagaritse mama twapfusha duhagaritse. Bagiye rero. Burya koko ndibyara mweru na muhima. Mazi yateke mbere ikirumbo pe. Kandi yarikiriza boro. Ankojeje isoni mu babyeyi bibyariye neza yo kanyagwa. Aragapfa atyo simvumye ariko. Mvukije ibirori yo kabura. Uzatuvuma nugera aho uruhe. Yewe ndumva inyana zabera mu kiraro zishaka kurisha. Ariko se noneho ndazerekeza iwaho ko zimaze kuhagira ibuga. Reka nongere nzijyane mu kabande. Ubwo se ugiye gusubira mu nka kandi utishisara inyabo? Gusa ntabwo ko uzabira. Nagira ngo njye gucana nyamuyo munsi y'itongo hariya. Tuyitekeragira vuba ariko we kugenda utyo. Ibyo byihorera n'amazi ateke ntiyagiye ariye. Ahubwo mwirirwe.